Mubare kangahe? Warigendera mwihorera urukundo. Yarayangiye ejo bundi menshi. Narayakuriye menshi. Nayo ngayo urayarya. Naya ndayarya. Yote kabisa. Ayo waturiye arahagije ariko ayo ntuyasiga. Karaba kakubayeho. Karaba kambayeho. Kabisa. Uraba ushaje. Ntuyasige. Alfa ntuyasiga. Urasiga. Urasiga. Urarara icyayi. Harabura agace ngo uyarye. Reka zinga rukundo ahita ahate. Byarariye ahubwo byarangiye. Byarangiye yari. Harabura iminota mikeya. Harabura iminota mikeya. Kugira ngo nyage. Kugira ngo uyacakire rwose. Nyereka. Yariye bwite. Eba. Ararya rukundo nta kintu. Harabura agake. Nyereka. Banza wiyumva yumva. Acha noneho byarangiye. Amafaranga yabariye nayo ngayo yariye. Arayariye rukundo. Arayariye. Rimwe. Kabiri. Arabizi ko bayariye. Agayasiga yanywa icyayi. Ndakijana se. Ni byinshi. Ntabwo yarisiga. Ntabwo yarisiga. Arisiga ajyana iki? Arisiga yarara icyayi atakinyweye. Ntabwo yarisiga. Ariko mwabagomba namugira ibintu bishya n'ibirongorano byanyu. Sha byihorera ubwo se wata amafaranga. Za radiyo zanyu zirihe? Wasiga amafaranga. Arayajyana nabibonye. Yarayajyanye da. Dore maze yabirangije. Ruku. Nutayasigaho agahanga urahasigaho iryinyo. Ndahasiga imijwi. Ibintu ni bibiri. Kureka nza nkwerekere. Gagiye ku buryo ubigenza. Arabigenza ko Mwave mu nzira tumwabira murashaka. Dore bigira gutya. Ubu ibi bintu birakora. Reka nongere mbikwereke. Reba gutya. Reba igira gutya. Uhita wigira gutya. Uyafata wigenza. Ikiyaga cyawe imanuka. Reka amazi y'imbuga nyijyanire ruko. Reba uretse banze nkwereke. Agiye kubikora. Reba hano, reba hano. Nuko byikorere. Reba hano. Wigumye kwinuma. Abe bana bataramutwara babasemutse. Uri kumva ko abantu bose bagiye kuyatwara. Gusa murashaka kuyamurya. Rimwe kabiri kangahe kwa jera asimbutse arayatwaye sha arayatwaye. Yeah. Rimwe kangahe gatanu. Gere simba kare. Arayajyanye kabisa. Arayasigaho iryinyo. Arayasigaho umutwe. Ibintu ni bibi. Cyangwa turuka n'ubundi. Urahitamo kwe cyangwa ugenda uturukana. Rimwe kabiri arayatwaye. Arayajyanye. Arayatwaye. Arayajyanye. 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 Arayajyana ndabizi.